impamvu twatekereje guhinga nka mubuga bayo kofi nagashya ahantu henshi haba kawa ariko twashatse guhinga igihingwa gisa nkaha ari gishyashya mu Rwanda gisa nkaho kitanamenyerewe mu Rwanda gisa nkaha ari gishya tugakora ikintu cyiza kandi murabizi ko bahora ziriya les engrais chimiques atari nziza ku mubiri wacu twashatse rero kuba bamwe bahinga igihingwa kandi cyujuje nabyita kijuje ubuziranenge bwaba ari ku mubiri w'umuntu ndetse no ku gihugu muri rusange